Munsi babuze ndaza kumutereta. Nabonye ari n'icyaha. Uyu munsi ndaza kumutereta kabisa, uyu munsi ndaza kumutereta pe. Sha babujane n'igitomati pe, babujane n'icyana cyiza rwose. Eh. Babuja umunsi ndamutereta, eba ndamutereta pe. Mabuja ni mwiza, eba ni mwiza kurusha abandi bose pe. Nagiye mbona kureba mabuja benshi, ariko noneho we uyu munsi ndamutereta pe. Ese muko buri gitondo papa abyuka agenda ajya ku kazi, nawe ukazinduka ugenda ugiye ko nta kazi ugira mu by'ukuri? Ariko se mama, ko mbona ukiri mutoya, nibwo tutazi viziyo? Eee, wowe ubizi ndakuruzi, ntiwabura aho ujya, ariko ugende uzi n'ibyo uri gukora, ingaruka zizabaho uzazirengera wa mukobwa. Mama, njye ntabwo ndi kukubabaza, ahubwo niyo si tugezemo. Mabuja wanjye nkunda we, mabuja, mabuja, ngira nkubwire. Mbese ko byagenze gutya, ninde waguhaye akazi? Mabuja waje se? Mbese nicyo wari uri kumpamagarira nyine? Buriya mabuja agiye, reka narakubwire pe, sibyo? Mabuja buriya agiye akazi kose pe, agiye akazi kose ndaragakora, akazi kose kose waza ushaka agiye nakagukorera. Ebana ntabwo ari ibyonyine nkora pe, akazi kose ndagakora, icyo wabwira cyose nagigukorera pe. Yego. Ko bigoye? Aha ntabwo bigoye mabuja, mabuja we ntubibona se? Amasahani ntabwo yogeje neza, ibikombe ntabwo byogeje neza, n'amasorori ntabwo yogeje neza. Ngaho nawe ndebera. Aya mabuja nta kibazo, ntabwo burira, ibikoresho ndabyoza rwose, nta kibazo kibirimo. Ntubibona se mabuja, amasaha aracyari kare. Mabuja hezi njye kwiga nkubeshya, mabuja uri na mwiza pe, uri na mwiza. Ahubwo se buriya uzanyinjiza umushahara ryari? Ariko ntacyo, niba utanawunyongeje nta ribi. Ahubwo se bose ari hehe? Bose ari hehe mabuja? Bose ni uw'iki? Bose nyine, bose iyo ntari kumubona nyine mba numva. Noneho ni ukugira ngo mumenye ibyo mukora bose adahari, kubera abagore b'injiji bateye. Ayo nta kibazo mabuja, ayo nta n'ikibazo, nimba adahari ntabwo nta kibazo, nta kibazo rwose. Kari kugira nyine amenye neza nimba ahari tu, kari kugira amenye nimba ahari. None se waje gukora hano, urareba mvuye ku kazi na niwe nasize hano muri kumwe, ubwo uri kumumbaza gute ngo namushyize? Bose baba bafite ibintu byinshi, ntabwo nahita amenya aho yagiye. Nkawe nyine nka mabuja niwe uba ugomba kumenya aho yagiye, kuko nibwo wadusiganye, ariko ntabwo namenya ahantu yagiye pe. Ahubwo se mabuja, buriya ko nabonye ari agasore gatereta umukobwa wawe, warabimenye mabuja? Eh, reka, ibyo ntibishoboka, ntibinabaho. Hari agasore nabonye kamutereta, ntabwo ari ibintu byo kukubeshya. Ntibibaho, ntibibaho, nayera yambona. Ntibibaho, ntibibaho. Ako gasore se ni akahe kaza kumutereta? Ako gasore mabuja ngomba kukakwereka, kuko urabizi ntabwo naguhisha pe, ariko ako gasore ko ndakakwereka bidatinze. Umve, umukobwa wanjye arambona none. Sawa, reka ngende kureba ibintu yigize uriya mukobwa, ndamwereka. Ko mbona muzindutse mwicaye, nta mirimo mufite yo gukora none mu gitondo? Papa, ahubwo ngize n'amahirwe uraje, hari umuntu ugiye kunsura aha ngaha mu rugo. Ibyo ngibyo agomba kuba wabibwiye mama wawe. Ah, njye se ko ntari uwo muri viziyo yabimbwiye? Niko mwana wa viziyo ni ibiki? Umva papa nawe ra. Ahubwo umugabo mwiza, icara tuganire, kuko uyu mukobwa wawe ni hatari pe. Aho madamu mbwiraga ukuntu ibintu byifashe. Njyewe uyu mukobwa wawe ntabwo akinyumva, ntabwo akinyumva, amatwi yagera yavuniyemo ibiti pe, ntabwo kunyumva. None se mugore mwiza, uragira ngo tubigenze gute? Uyu mukobwa wawe azongera kuva hano, ntabwo azongera kungarukira mu rugo. Ariko mama, ko mbona ushaka kunshira urwa pirata, ubona ngiye nta munwa ngira. Maze papa nabumvishe bari kuganira n'umukozi hariya hanze, yarimo anamubwira ngo mabuja uri mwiza, ngo ufite ngo n'amenyo meza, ngo useka neza. Ugezeho se ibyo urutisha umukozi? Umukobwa wawe ashaka kujijisha, yirengagize ibyo twari turimo, yigendere, yirengagize no kugoma avuga n'amakosa yiwe afite hano mu rugo. Ahubwo ari kuvuga ibintu byinshi atanazi. Yasi. Ese mama, ntabwo wari ubizi ko dushinzwe? Wapi, ndabizi neza mama, kuko aba arimo neza, nanjye murabyadaye byataye. Urawushona kabisa, ahubwo icyana mbe nitegure kuki cyana njyewe. Ese ko mbona badakingura? Kibebe se byagenze utera kamanza nk'iryo.